mugomba kubizinga ntago bigisha abonyene nabira mubikureho nabira mubikureho kabisa umise barakugoye ntago mujya mwenyine ngo twe tuburare Nago mujya mwenyine ngo twe tuburare mukureho mukureho mwaje nukureho gende Kujita munsi cyo kuri uyu wa gatatu tariki 21 nimwe zo kwa 8 2024 nibwo bamwe mu bakandida bitegura gukorera imushya za Burundi zo gutwara ibinyabiziga bari bari kuri site ya Nyarugenge ahazwe nka Norvège mu murenge wa Kigali bavuze ko bahuye na kaga k'indenga kamere ngo bitewe n'abatwara imodoka zikorerwaho demarage izizwi nka majipe ngo kuko bari biteguye ko bagiye kwihugura ku munsi wejo tariki 22 z'ukwa 8 bakabona kuzikorera ariko babanje kwihugura nkuko bisanzwe bikorwa ngo batungurwa nuko banyiriza imodoka basanze bariye karungu bakabangira kwihugura ibyateye igisa n'imyigaragambyo abayobozi b'amahoto ekore bategetse abanyeshuri ko bazajya bajya kwishyura amafaranga muri biro ngaho umunyeshuri asabwa amafaranga 50,000 yo gukora ikizami nyamara nyiri imodoka ngagatanu amafaranga atarenze 8,000 ibyo bavuga ko ibyo bakorerwa n'ubuyobozi ndetse n'ihuriro ryibazwamo abatwara ibinyabiziga ibyo bavuga ko ibyo bakorerwa n'ubuyobozi bw'ihuriro ry'abafite amahoto ekore ndetse n'abayobozi ba hoto ekore babifata nko kubanyunyuza bagasaba ko inzego zakagombye guhagurukira iby'iki kibazo bamwe mu bari mu bigisha cyangwa se bafite izi modoka zikorerwaho demarage bavuganye natwe bakadusaba ko amajwi n'amashusho yabo byahindurwa kubwo impamvu z'umutekano wabo umva uko babigaruka hari amajipe yigisha demarage ngira ngo ejo ndi wari uri hano nigeze nkubona hano urabizi amajipe yigisha demarage ejo bafashe ibintu bafata imyanzuro yabo y'abanyiri majipe kandi umunyeshuri ajya kwiga demarage avuye kuri starilete starilete niba yamutreninze zingu n'umunyeshuri ari kuri revo yo kujya kwiga demarage noneho warangije bavuga ngo ukugira ngo umunyeshuri ajya yiga azajya agenda ajya kwishyura amafaranga ya demarage muri ofisi bamuhe fatire noneho kandi umunyeshuri nabona mu munyeshuri ajya kwiga demarage wishyura amafaranga ya n'aya badasanzwe batishyura bagiye kuduteranya n'iki n'abanyeshuri ejo byazanye umwuka mubi abanyeshuri bakatwitwara mu mwikomo ngo murimo ngo muratwiba amafaranga mbese ndi ibintu nk'ibyo birimo by'amakimbirane nk'ayo ngayo umunyeshuri yishyura 5,500 iyo agiye kwiga demarage yego ariko iyo agiye nivande ashobora kuba ati mbiga iminsi 5 ndabaha 20 mu nkureho 5 ubwo akagenda akishyura noneho baba byanze ati ntabwo yishyura ayo mafaranga bajye bagenda bishyure mu maofisi baba bafashe ofisi bashyiraho umunyeshuri agenda yishyure muri ofisi bakashyiraho bagatanga ubuntu bw'ubufatire bwaho butanemewe uyumva naho umunyeshuri niyo mpamvu azajya yishyura 70,000 ariko asaba ko abanyeshuri ntabwo umunyeshuri yabaza gupima ibibazo bya site ngo reke gukora ikizamini kiwe mu gitondo twagerageje kuvugana n'umuyobozi w'iri huriro rya anapayeri bwana Habumugisha Jean Paul inshuro zose twamuhamagaye ku murongo wa telefone ngendanwa ntiyabashije kwitaba telefone yacu ngendanwa ndetse n'ubutumwa bugufi twamwandikiye ntiyigeze abusubiza kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru usibye ibi bigaragajwe n'abo barimu bafite imodoka zikorerwaho demarage izifatwa nk'amajipe binagarukwaho n'abanyeshuri bavuga ko iba ari ukubadindiza kandi baba bicyujwe amafaranga y'umurengera mu gihe banyura mu modoka bavuga ko ubuyobozi bwakagombye kumanuka bakarenganurwa ngo kuko n'iyi modoka ipfuye aribo bayikoreshereza mu gihe amafaranga aba yagiye mu mifuka y'abiyita abayobozi b'abanyunyuza ubwo ubuyobozi bw'iri huriro ndetse n'abayobozi bayoboye amahoto ekore baragira icyo batangaza kuri iki kibazo tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya Chata BTN TV mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi ni abaturage batuye mu murenge wa Muhororo mu karere ka Ngororero abakoresha umuhanda Gatumba uzamuka ukagera mu isantere ya Gashyushya Kagarama ndetse na Gikangu
abaturage bavuga ko ubwo hakorwaga umuhanda ngo hagiye hasigara ibisimu bigiye biri mu bice bigiye bitandukanye, bityo bakaba bavuga ko ngo abana babo bashobora kuzitura muri ibi bisimu ndetse nabo ubwabo bakaba bakwituramo bikabaviramo kwasiga ubuzima. Abaganiriye na BTN TV bagize icyo babivugaho. Iki gisimu kiduhangayikishije kuko twaba dufite imbogamizi yuko nk'umwana avuye ku ishuri nk'abana uziko bakunda amazi bakurikiye amazi banyerera bakagwamo. Ubu ntawa bakagwamo, ariko ntiwabyizera ko ntawa Satani yabiteye ntibyatuma atagwamo. Imizi iri hari hirya hirya y'igisimu muri iyi nzira basa n'abanyujije hari hirya abaturage. Sepe nanjye uko mbibona bifashwe nabi, kuko nawe ubwawe uhageze nawe waherima, kuko abana bato yawe ntabwo bahaca, usibye nawe kuhaca rwose ari ukubura kugira. Niko tubibona. Ubu dufite impungenge nk'abana ntibajya kwiga ntabwo bazajya babona ahantu banyura, kubera ubunyereri, imikuku ntabwo bazabona ahantu rwose bazajya bahigamira. Bakomeza bifuza ko kandi ibi bisimu byagakwiye gusibwa, kuko bidasibwe ngo byazateza ibindi bibazo. Turifuza ko nyine cyasibwa umuhanda bakawucira intunza rigore ifatika. Ubwo ikintu cyakogwa no kutuvuganira nyine bakawukora. Nkatwe nk'abaturage twasaba umuganda tukasa nkaho tubigabanya tukabisiba, nuko bibangamiye abantu. Keka wenda nibazira nk'abantu ko nge nabibona, nibaza n'abantu undi bakongera kabisa, naho twebwe ntabwo abaturage ubwacu twasanga binashoboka. Niyo dushyizemo amabuye n'ubundi amazi araza ari menshi akongera n'undi akayahurutura akayajyana abufite. None se abana nk'ubu ko umuhanda ari banyuramo ugera mu gashyushye ko banyuramo bagiye kwiga, urumva ko bazanyura ntanzira bazabona bajya kwiga. Ku ruhande rw'umuyobozi w'akarere wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu muri aka karere ka Ngororero, Bwana Uwihoreye Patrick, avuga ko impamvu ibi bisimu bigaragara ari uko uyu muhanda utaruzura, ngo bityo akizeza aba baturage batuye muri aka gace ko mu gihe cya vuba ibi bisimu bizaba byamaze gusibwa. Ubwawe niwarawusuye ntabwo aratangira kubakwa, bivuga ngo ni naho ngaho tuvuge bane n'igitaka bakunda kwita muri ya damsite haba habanze hagenzurwa ku buryo ahubwo aho bita nk'ibisimu ariho bakagura iryo taka ryakagombye kumena. Njye numva rero nabamara impungenge z'uko igihe umuhanda uba umaze kubakwa wuzuye na ya mazi azubakirwa aho n'inzira nyayo ku buryo nta kibazo cyaba kirimo. Aba baturage bavuga ko impungenge zikomeza kuba nyinshi mu gihe cy'itangira ry'amashuri, kuko umwana iyo agiye kwiga bataba bizeye neza ko ari bugaruke, akaba ariho bahera basaba ubuyobozi bw'aka karere kuba bwakwita kuri iki kibazo bakaba bagikemura mu maguru mashya. Njye ndi Jeremy Iradukunda mu karere ka Ngororero ho mu burengerazuba bw'u Rwanda. Uyu mugabo yitwa Bizimana Minadabu atuye mu mudugudu wa Kivu mu kagari ka Kamano mu karere ka Rusizi. Avuga ko uyu murimo we yari asanzwe awusorera amafaranga 20,000 aza kuhinduza awushyira mu buhinzi, gusa yaje gutungurwa n'uko haje imisoro irenga 16,000,000. Ikibazo mfite rero ni uko mfite umurima njya nakwaho imisoro myinshi y'umurengera idakwiranye n'ingano y'uwo murima. Umurima wahoze uri mu miturire, icyo gihe natangaga 2021 ku musoro wa buri mwaka. Hari hashize rero imyaka ibiri narawuhirishije mu buhinzi. Ubwo rero ejo bundi mu ntangiriro z'uyu mwaka niho nagiye kubona mbona bari kumbaraho 16,000,000 z'imisoro y'uwo murimo. Ndebye nsanga bidakwiye, kuko nubwo batari kuba bawukuye nubwo batari kuba bawukuye mu miturire, ntabwo mu myaka ibiri gusa nari gusora 2,000,000 zingana zityo, ubwo nari gusora nka 42. Aminadabu avuga ko yasiragijwe n'ikigo cy'igihugu gishinzwe imisoro n'amahoro ishami rya Rusizi, uburyo bamubwiraga ko umukemurira ikibazo adahari ahubwo ari muri konje. Icyifuzo cye ni uko yagabanyirizwa imisoro akajya asora bitewe n'ubusa afite bw'ubutaka. Rero ushinzwe ubutaka hano mu murenge wacu arambwira ati ikibazo si ikireba
kirareba Rwanda Revenue. Nagiye Kamembe muri Rwanda Revenue kibashyikiriza ikibazo cyanjye, nabo ubwabo barebye ingano y'uwo murima, barebye n'amafaranga ndi kwakwa, basanga barabayeho erere muri machine. Nuko barambwira bati niwandike uburyo nandikira komiseri mukuru w'imisoro mu rwego rw'igihugu. Hari icyo bakoze kuko nyuma yaho bigeze agati haje kuza miliyoni 8 ngo nizo nshigaje kwishyura. Nabwo mbona ntazibona ntawo nanazikura. N'uwo murima nkugurishije ntabwo wagura n'icyakanga cy'izo miliyoni bari kunyaka y'imisoro. Arambwira ngo tuzabikoraho ngo tuze ngo nawe ngo turi kubona ari erere yabaye muri machine, tuzajya icyo tubikoraho umure. Ntugire ubwoba, mbashyira urwandiko bandikiye umurenge banyishyuza miliyoni 8. Barambwiye bati muze ntugire ubwoba, ibi bintu tuzabihindura. Kugeza ubu rero ntibari babihindura, ahubwo biracyari uko baracyambaraho miliyoni 8. Icyifuzo cyanjye nasabaga yuko umurima wanjye nawuhinga nk'uko uri mu buhinzi, nkawuhinga ntawutangira imisoro. Babaye bataremeye ko ujya mu buhinzi mu miturire, nakomeza gutanga 21% cya buri mwaka nk'uko n'ubundi nsanzwe nyatanga. Umukozi w'ikigo cy'igihugu gishinzwe imisoro n'amahoro Uwitonze Pole avuga ko iki kibazo bakizi kandi ngo bari kugikemura. Ni mu butumwa bugufi ya BTN TV yagize ati ikibazo turakizi kandi ndumva kiri mu nzira yo gukemuka. Akimana Ernest, BTN TV,